لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Ishimwe ikuzo n'ibisingizo byiza bikwiye Imana Nyagasani y'ibiremwa byose, amahoro n'imigisha bisakare ku ntumwa y'Imana Muhammad we n'abiwe n'abamukurikiye n'abazamukurikira. Dusaba Imana ko natwe yadushyira muri abo nshuti bakunzi b'iki kiganiro cyangwa se b'izinyigisho. Twongeye kubaha ikaze aho dukomeje dusobanura muri iki gice nanone agaciro, urwego, imyemerere y'idini ya Isilamu ku birebana na Yesu mwene Mariya ndetse n'umubyeyi we Mariya ubwe. Tumaze iminsi rero twibukiranya ku gaciro k'umubyeyi, twanibukiranyije ku gaciro ka Yesu ubwe, uko yavutse, uko yisanze kuri iyi si, uko byagenze kugira ngo avuke. Hanyuma aho twagejeje rero ni igihe yari atangiye kuvuga akiri umwana muto, mu rwego rwo kugira ngo asobanure uko yavutse, agamije kweza no gusobanura ko umubyeyi we Mariya nta cyaha cyo kwiyandarika yigeze akora, ahubwo Yesu yavutse koko. Mariya nta mugabo yigeze, ahubwo byari ku mbaraga n'ubushobozi n'ububasha bw'Imana. Kandi iyo Imana ishatse ko ikindi icyo ari cyo cyose kiba, irategeka gusa igaca iteka ikavuga ngo icyo kintu kibe, kigahita kiba ku bw'itegeko ryayo, kabone n'ubwo cyaba kinyuranye n'ibyo abantu basanzwe bazi. Tugiye rero noneho kurebera hamwe Yesu ageze ku isi. Yesu aravutse atangiye kuvuga. Muri Quran Imana iravuga iti wayukallimu nasa fil mahdi wa kahla wa minas salihin, ngo mu bitangaza Yesu yakoze ni uko yatangiye kuvuga ari umwana muto. Buriya kiriya ni ikimenyetso gikomeye cyane, kuba umuntu yavuga igihe kitaragera ari umwana mutoya w'uruhinja ufite iminsi mike, ni ibintu rwose bidasanzwe, kuko ubundi umwana afite igihe runaka agomba kuba agezemo kugira ngo abashe kuvuga. Ikindi Imana akomeza ivuga nk'uko bigaragara muri sura ya gatanu, igice cya gatanu cya Qur'ani, suratul Maida, Imana iravuga iti wa rasulan ila bani Israel anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Ese Yesu amaze kubaho, Yesu yakoze ibitangaza bihe? Yesu ni ibihe bintu yakoze by'ibitangaza byagombaga gushimangira ubutumwa bwe koko yuko ari ubutumwa bw'Imana? Aha nkaba ngira ngo nibutse abakunzi b'ikiganiro yuko ntabwo ibitangaza byakozwe na Yesu wenyine, ahubwo intumwa zose, abahanuzi Imana yagiye yohereza mu buryo butandukanye, bagiye bakora ibitangaza byabaga ari ibintu binyuranye n'ibyo abantu basanzwe bazi, kugira ngo ibyo bitangaza bishimangire koko ko uwo muntu yahishuriwe ubutumwa n'Imana. Kuko aramutse adafite igitangaza icyo ari cyo cyose, bivuga ko abantu bagira gushidikanya, bagira bagakeka ko ashobora kuba ari ibyo yihimbiye, ashobora kuba ababeshye. Urugero murabizi intumwa y'Imana Mose, Imana imuhe amaho n'imigisha, ubwo we na Aroni Imana yaboherezaga ikabaha ubutumwa, ikabaha ubutumwa bajyana kwa Farawo ndetse no ku bindi biremwa by'Imana. Imana yamuhaye igitangaza, muribuka ya nkoni ukuntu yayinaze hasi hanyuma ihinduka inzoka, muribuka ukuntu yafashe ukuboko kwe, yafashe kwa kuboko kwe agushyira mu kwaha hanyuma akuvanamo kwererana. Ariko ibyo birumvikana yuko ni igitangaza. Rero nkaba ngira ngo nsobanure ko ntabwo Yesu ari wenyine wakoze ibitangaza, ku buryo byavuga yuko Yesu ari we wenyine wakoze ibitangaza byatuma abantu bamubonamo yuko atari umuntu usanzwe. Ibyo ntabwo ariko bimeze, ahubwo intumwa yose, buri muhanuzi wese uwo Imana yahishuriraga ubutumwa, yamuhaga ibitangaza nk'ikimenyetso gishimangira ko ibyo aje kuvuga ari ubutumwa bw'Imana. Nayo mpamvu Imana yamuhaga ikimenyetso kigaragaza ko kuko yoherejwe n'Imana kugira ngo abo agezaho ubutumwa babwemere, babigirire icyizere. Mu bitangaza Yesu yakoze rero, icya mbere ni uko yavuze ari umwana muto, icyo twakibonye. Icya kabiri Qur'ani ishimangira nk'uko Yesu, nk'uko Qur'ani ivuga iti anni qad ji'tukum bi ayati min rabbikum,
Yesu yabwiye abantu ati dore njyewe mbazaniye igitangaza mvanye kwa nyagasani wanyu. Icyo gitangaza arabwira ati anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Aravuga ati ndabaremera igisa, ndabaremera mu cyondo cyangwa mu ibumba, ndafata ibumba ndibumbemo igishushanyo gisa n'inyoni, hanyuma nindangiza nyihuhemo maze iguruke. Aravuga ati ibyo ngibyo ndabikora kubw'ububasha bw'Imana inshoboje, ni kubw'imbaraga z'Imana impaye inshoboje kugira ngo nkore icyo gitangaza. Ni kuvuga ngo mu gitangaza cya mbere twabonye ko Yesu yavuze ari umwana muto igihe kitaragera cy'abandi bana bavugiraho. Icya kabiri tubonye Korani ishimangira ni uko Yesu yakoze ibitangaza birimo gufata icyondo akakibumbamo ishusho cyangwa igishushanyo kimeze nk'inyoni, yarangiza agahuhamo maze ikaba inyoni iguruka igenda. Ibyo ngibyo ariko aravuga ati biiznillah, ibyo ndabikora kubw'ubushobozi n'imbaraga mpawe n'Imana, kuko Imana niyo yanyohereje, Imana niyo yangize intumwa, Imana niyo yangize umuhanuzi, bityo niyo iri bunshyigikire kugira ngo mbashe gukora ibyo bitangaza kugira ngo abantu banyumve banyemere. Icya kabiri arababwira ati wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyi'il mauta biiznillah. Arababwira ati ikindi gitangaza icya gatatu ni uko Yesu yahumuraga abahumenye ndetse akanavura indwara z'ibibembe. Abanditsi, abasobanuzi ba Korani bagaragaza ko Yesu yazaga n'ibiganza bye abantu bahubwa bafite ubumuga bwo kutabona bahumenye, Yesu akaza akabakoza ikiganza cyabo, ikiganza cye akagihanaguza mu buranga bwabo bagahita bahumuka bakareba. Nanone ababaga bafite indwara z'ibibembe n'izindi ndwara zo ku ruhu ku mubiri, Yesu yabakoragaho izo ndwara zigahita zigenda umubiri wabo ukongera ukaba muzima. Icyo ni igitangaza yakoze avuga ati ariko byose ndabikora kubw'ububasha bw'Imana. Hanyuma akomeza avuga ati wa uhyi'il mauta biiznillah, ngo kandi ndazura abapfuye kubw'ububasha bw'Imana. Aha ngaha nagira ngo byumvikane neza, kuko hari abantu batekereje yuko kuba Yesu yarakoze ibyo bitangaza, kuba yarazuraga abapfuye, kuba yarahumuraga impumyi, kuba yaravuraga ababembe bagakira, kuba yarafataga icyondo akakibumba nk'igishushanyo cy'inyoni yarangiza agahuhamo ikaba inyoni iguruka igenda, hari abantu bajijwe noneho babyitiranya yuko wenda ubwo bushobozi ubwo byaba bifashe Yesu bikamushyira ku rwego rwo kuba abaye Imana, noneho ku buryo abantu bagiye kumusenga. Ibyo ntabwo ari byo, kuko Yesu ibyo yakoraga byose twabonye yuko n'izindi ntunga zarabikoze, ntabwo ari we wenyine. Hanyuma ikindi ni uko Yesu yavuze ngo ibyo byose njye ndabikora kubw'ububasha mpawe n'Imana nyagasani, kugira ngo Imana ishimangire ko ndi intumwa n'umuhanuzi w'ukuri, nuko yampaye ibi bitangaza ndi gukora kubw'ububasha bwayo niyo yabicoje. Ntabwo ari we wabyikoreye rero ku giti cye, ahubwo n'Imana yamushobozaga kugira ngo abantu bamwemere bemere ubutumwa bwe. Arabwira ati ndazura abapfuye. Rero ikindi gitangaza nanone Yesu arabwira ati wabunabbiukum, ati kandi wabunabbiukum bima ta'kulun wama tadakhiruna fi buyutikum, ati ikindi kandi ndababwira ibyo mwariye n'ibyo muhunditse mu nzu zanyu. Ibaze urumva tuvuge bicaye abantu buri wese uhuye na Yesu akagira akavuga ati wewe wariye iki, kandi wawe ubitse urugero imifuka itatu wenda y'amasaka y'ingano n'ibindi wenda yababwiraga babaga bahunditse mu ngo zabo. Urumva umuntu utari wagera iwawe azi icyo wariye ku meza uyu munsi, amafunguro wafashe, kandi azi icyo uhunitse ubitse mu bigega byawe, akababwira ati wowe wariye iki, wowe kanaka wariye iki, kandi wawe ufite ibigega bingana gutya na gutya, harimo ibi n'ibi ubitse ibi n'ibi. Ibyo ni ibitangaza byose Yesu yakoze abereka yuko mu by'ukuri afite ubumenyi, afite ubumenyi ahishurirwa n'Imana. Yabaga ashaka kubereka ko ari umuntu udasanzwe kugira ngo bemere ko ari intumwa y'Imana, bemere ko ari umuhanuzi w'Imana, kandi nk'uko twabonye ibyo ngibi byakozwe n'izindi ntumwa zamubanjirije. Akomeza abwira ati waji'tu inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Arabwira ati muri ibyo byose harimo isomo kuri mwebwe, hari n'ikimenyetso kuri mwebwe gishimangira koko ndi intumwa y'Imana. Arabwira ati niba mwemera Imana koko nimungurikire munyemere ko nzanye ubutumwa bw'Imana, dushingiye no kuri ibyo bimenyetso naberetse Imana yampaye.
yasakomeza abwira ati wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa atii'un. Arababwira ati kandi kindi jewe ndaje ndi ntumwa ariko ntabwo ndi ntumwa cya ntabwo ari jewe cyaduka mu ntumwa n'abahanuzi ahubwo ngo nje gushimangira iby'intumwa yambanjirije igitabo cyahishuriwe Mose ariyo Tawurati yahishuriwe intumwa y'Imana yambanjirije Mose cyangwa se Musa ngo nje gushimangira ibikubiye mu gitabo nawe yari yarahawe kuko nacyo cyarimo ubutumwa bw'Imana yashaka kubwira yuko ntabwo ari mushya mu ntumwa z'Imana ahubwo aje gushimangira iby'izindi ntumwa zamubanjirije arizo zo gushi aricyo cyo gushi ariyo hame ryo gushimangira ko Imana ari imwe rukumbi Imana ikwiye gusengwa ari imwe rukumbi atari Imana nyinshi ndetse na Yesu ashimangira ko ubwe asenga Imana nyagasani. Ahangare aravuga ati wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum aravuga ati kandi mubinzanye nanone mu mategeko Imana yahishuriye nuko nje kubakuriraho amategeko yari abaremereye ngo nje kubazirurira bimwe mu byo mwari mwarazirijwe mbere nje kubazanira amategeko yo kuborohereza. Akomeza abwira ati waji'tukum bi ayatin min rabbikum atireho ndabazaniye ikimenyetso n'ibitangaza mwabibonye fattaqullaha wa atii'un ngo ngaho nimwubahe Imana nimwumvira amategeko y'Imana kandi murangwe no kunyumvira mukurikira umurongo mbazaniye kuko ngiye ndi intumwa n'umuhanuzi w'Imana. Innallaha rabbi wa rabbukum arababwira ati dore rero ihame n'itegeko riremereye kurusha yandi mbazaniye ngo ni ukubatangariza ko innallaha rabbi wa rabbukum ngo Imana nyagasani niyo mana yanjye ikaba n'Imana yanyu ni nayo nyagasani wanjye akaba na nyagasani wanyu fa'budu ngaho yemwe bantu nimusenga iyo mana imwe rukumbi hadha siratu mustaqim ngo iyo niyo nzira igororotse niwo murongo nyawo. Ahangaha rero tuti bakunze b'iki kiganiro nanone Yesu yongeye gushimangira yuko ukwiye gusengwa ari Imana ntabwo ari Yesu usengwa ntabwo ari nyina Maria usengwa ahubwo na Yesu arashimangira yuko nawe asenga Imana imwe rukumbi Imana nyagasani Imana yaremye byose Imana itareshatu Imana itabyara Imana itabyarwa Imana imwe rukumbi Imana itagira ikisa nacyo mu byo yaremye byose kandi Imana itagira uwo ikenera nkuko byagendekeye izindi ntumwa Qur'ani ikomeza ivuga iti falamma ahassa Isa minhumul kufra قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. عندها رلو يسوع أتاني كفوق بطنا بجيبانا مرابيزي موسى بارا مروغو أنيجي كجسوغو فراوني غوزي بابي لوكانغاني بابي لوكانسا كميسوزي باشاكا كواجيرا نابي أريكو إمانا إتبارا موسى نا أروني نباري بابا كوريكيه Imana iroha farao mu mazi ndetse maze itegeka Mose gukubita inkoni mu mazi inyanjira hagarara hanyuma barambuka Mose n'Abayisraheli n'abamwemeye farao n'ingabo ze bakurikiye Imana irongera ihuza amazi ubwo baba bararuhamye. Icyo impamvu nari ntanze urwo rugero ni ukugira ngo ngaragaze ntabwo ari Yesu wenyine barwanyije mu kuvuga ubutumwa bw'Imana. Aburahamu baramutwitse bamushyira mu muriro bacana umuriro bamushyiramo ariko Imana iramurinda Imana iwutegeka guhinduka imbeho n'amahoro. Nk'uko tubizi intumwa y'Imana Yunus yagiye kuvuga ubutumwa abantu baramurwanya baramwirukankana kugeza ubwo yahunze hanyuma ajya mu nda y'ifi amaramo iminsi itatu. Icyo nshaka kugaragaza hano rero Yesu mwene Mariya kuba barashatse kumugirira nabi ntabwo ari we wenyine. Aha niho Korani rikomeza ivuga ngo amaze gutangira kubabwira ubutumwa bw'Imana baramurwanyije bamwe baramwemera baramushyigikira bakeya ariko yagize abanzi benshi nk'uko byagendekeye izindi ntumwa z'Imana n'abahanuzi. Ahangaha rero ni Imana ivuga ngo ubwo Yesu yaratangiye kuvuga ubutumwa bw'Imana ku mugaragaro amaze kubabwira ngo dusenge Imana imwe tuyubahe tugendere ku mategeko yayo byanga bikunda hari abo yagonganye nabo babonaga yuko aje mbese kubangamira ibyifuzo byabo kuko yaraje kwabwira ngo Imana ibi ngibi n'ibi ntibishaka ibi n'ibi kirazira ibi n'ibi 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 batangira kumurwanya. Bamaze kumurwanya rero Imana iravuga iti falamma ahassa Isa minhumul kufr Yesu amaze kubona ko abantu bamuhakanye harimo abamuhinyura abamurwanya abatamwemera qala man ansari ila Allah yarahamagaye aratangaza aravuga ati yemwe bantu dore ngiye ndi kuvuga ubutumwa bw'Imana none ndabona abantu bandwanya
nibande bankigikira muri uyu murimo wo kuvuga ubutumwa bw'Imana, nibande bankigikira bakankomeza tukaba hamwe nabo tugafatanya bakankikira bakamfasha kwamamaza ijambo ry'Imana, kwamamaza ubutumwa bw'Imana. قال الحواريون الحواريون هم اتباع عيسى واصحابه abantu bari abantu bo bitwaga bigishwa be cyangwa se abasangira ngendo be bari abamukurikiye bari hafi bamwe bamwemeye bakunda ko bicaye iruhande rwe kuko intumwa z'Imana buri ntumwa yose iyo bagiri kwigisha ivuga ubutumwa habaga hari abantu bari hafi yayo bayiba hafi bayikomeza bayishyigikira bayikurikiye mu bibanze ku bikubitiro bayikurikiye abo rero batangarije Yesu baramubwira bati twebwe turi kumwe nawe kandi turagushyigikiye mu kwamamaza ijambo ry'Imana mu kuvuga ubutumwa bw'Imana kugira ngo usohoze ubutumwa Imana yaguhaye. Baramubwira bati amanna billahi twebwe turagukurikiye tugutangarije yuko twemeye Imana imwe rukumbi iyo Mana iri kuduhamagarira iyo Mana imwe yagutumye washahade bi anna muslimun. Baramubwira ati kandi turamusabye nawe ube umuhamya yuko turabicishije bugufi kuri iyo Mana twiyemeje kukwicisha bugufi ku mategeko yayo no kuyisenga yonyine nta kindi tuyibangikanya nayo. Bakomeza bavuga ati rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'ash-shahidin. Bakomeza basaba Imana bati nyagasani dore nyagasani twarakwemeye wowe nk'Imana imwe rukumbi, Imana itabyara, Imana itabyarwa, Imana imwe rukumbi itagira ikibangikanywa nacyo, Imana itagira uwo ikenera mu byo yaremye byose, ntacyo nta na kimwe ikenera, Imana irihagije. Baravuga bati nyagasani twarakwemeye, twemeye ibyo wahishuye aricyo gitabo wahishuriye Yesu mwene Mariya, kandi wattaba'na ar-rasul, kandi iyi ntumwa yawe utwoherereje ariyo Yesu mwene Mariya, turamukurikiye dukurikiye umurongo duhamagarira faktubna ma'ash-shahidin. None nyagasani turagusabye utwandike mu bahamya baguhamya ko uri Imana imwe rukumbi. Ahangaha rero birumvikana yuko Yesu amaze kubona abamukurikiye bakeya, hari abandi bari kumurwanya. Ahangaha rero kumurwanya byarakomeje cyane ndetse ahangaha kumurwanya byarakomeje cyane bigera ubwo bacura umugambi wo kumugirira nabi no kumwica bakamurangiza bamubambiye ndetse bakamushyira ku giti ari muzima. Uwo ni umugambi bagize ndetse barawucura bawushyira mu bikorwa babandi bamurwanyije. Nagira ngo nanibutse ko umugambi mubisha wo kwica intumwa z'Imana n'abahanuzi n'uwo kubabamba ugiye no kureba Farawo mu bihano yakangishije Mose na Aroni n'ababakurikiye, yarababwiye ngo nzababamba ku biti mwese ku mugaragara abantu bareba. Ibyo rero bivuga yuko igihano cyo kubamba cyari igihano kizwi gihari muri ibyo bihe ndetse cyanakomeje, ni nayo impamvu ntabwo kubikangisha Yesu ntabwo ariyo wenyine. Barabitekereje rero umugambi barawutegura ndetse bajya kuwushyira mu bikorwa, ariko tuza ese hari uwabambwe? Icyo ni icya mbere. Hari umuntu koko washyizwe ku giti arabambwa? Igisubizo ni yego, ariko hakurikijwe imyemerere y'idini w'Isilamu ntabwo ari Yesu wabambwe. Imana muri Korani ibyo ni byo rero tuzakomeza noneho twibukiranyaho ubutaha, nk'uko Imana ivuga iti wa makara Allah wallahu khayrul makirin, ngo bacuze umugambi wabo mubisha wo kugirira nabi Yesu nk'uko twabonye ko batangiye kumurwanya. Bacura rero umugambi mubisha wo kumugirira nabi no kumwica no kumubamba. Imana iti wa makara Allah, ariko Imana yaburijemo imigambi yabo mibisha wallahu khayrul makirin, ngo kandi Imana niyo ihebuje ifite ubuhanga n'ubumenyi n'ubushobozi bihebuje mu kuburizamo imigambi y'abagizi ba nabi. Intumwa z'Imana zapangiwe zacuriwe imigambi itari myiza, intumwa nyinshi byabaye ibyo ngibyo, ariko Imana yagiye iburizamo imigambi yabo bagizi ba nabi. No kuri Yesu rero Imana iti bacuze umugambi mubisha wo kumwica no kumubamba wa makara Allah, ariko Imana iburizamo uwo mugambi mubisha wallahu khayrul makirin, ngo kandi Imana niyo ihebuje ifite ubumenyi n'ubushobozi bihebuje mu kuburizamo imigambi mibisha y'abagizi ba nabi. Byagenze gute rero? Nuko Imana yahise ibwira Yesu, iramubwira iti inni mutawafika warafiuka ilayya. Imana yabwiye Yesu, iramubwira iti yewe Yesu, jyewe ngiye kugusinziriza hanyuma nkuzamure iwanjye wa mutahiruka minalladhina kafaru, hanyuma nkukize
babandi baguhakanye babandi baguhinyuye babandi bigometse ku butumwa bwawe bakakurwanya ngiye kukuzamura ngiye kugusinziriza maze kuzamura iwanjye mu ijuru maze mbagukize maze nkuheshe agaciro ngutabare nerekane yuko uri intumwa y'Imana uri umuhanuzi w'Imana kandi bavugaga ubutumwa bw'Imana ahangaha rero hakurikijwe imyemerere y'idini w'Islamu ahangaha Imana yahise ifata ishusho ya Yesu maze iyiha umwe mu baraho ngaho mu bigishwa ba Yesu hanyuma bari baje kumufata bari baje gufata Yesu no kumugirira nabi ko bari bagose aho yari ari baje ari kumwe n'abigishwa be ariko Yesu baravuga bati ariko tubonye hari umuntu uzamuka kuko Imana yahise imuzamura arazamuka babibona ariko bayoberwa bakabona umuntu ufite ishusho ya Yesu araho ngaho kandi bakabona hari umuntu wazamutse nanone usa na Yesu aho ngaho rero n'Imana ivuga ngo yewe Yesu ngiye kugusinziriza maze nkuzamura iwanjye maze ngutabare ngukize babandi babagizi ba nabi bashaka kukugirira nabi bashaka kukwica no kukubamba ubwo rero aho ngaho Imana yahise nkuko Imana ibigaragaza muri Quran wa maqatalu ntabwo bamwishe mu byukuri ntabwo bigeze bamwica wa masalabu nanubwo bamubambye walakin shubbiha lahum ahubwo bahawe ishusho y'undi muntu Yesu ishusho ye yahawe undi muntu maze baje basanga ni gusa na Yesu baramufata baramubamba bivuga ngo mu byukuri hari uwabambwe hari n'uwishwe nyine arabambwa ariko ntabwo ari Yesu ahubwo ni uwundi wahawe ishusho ya Yesu naho Yesu mwene Maria Imana yaramuzamuye iramutabara imukiza abantu babagizi ba nabi maze irabamwaza maze imuhesha agaciro igaragaza koko yuko ari intumwa yayo n'umuhanuzi wayo Imana yakundaga kandi yahesheje agaciro itari kwemera yuko akorerwa ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi mugeze aho ngaho ibikorwa byo kubanga no kwicwa iyicarubozo kandi ari intumwa y'Imana ahangaha rero Yesu mwene Maria n'ubwo hakurikijwe imyemerere y'idini w'Islamu nuko Yesu mwene Maria kugeza kakanya ntabwo arapfa Yesu mwene Maria ariho Imana yamujyanye mu ijuru aho ari neza n'Imana ihazi ariko Yesu ntabwo arapfa Imana yamuhaye yamuhesheje agaciro ariko ubwo kuva ku isi kwe ubutumwa bwe bwari burangiye inshingano yari afite yo kuvuga ubutumwa yari irangiye icyo Imana yakoze yaramutabaye iramuzamura hanyuma rero igihe kizagera Yesu agaruke ku isi mu bihe bya nyuma ibyo idini w'Islamu ikaba ibyemera ko ari kimwe mu bimenyetso bikuru mu bimenyetso binini by'umunsi w'imperuka bizabigaragaza ko umunsi w'imperuka wegereje uri hafi muri ibyo bimenyetso rero harimo yuko Yesu azagaruka kuri iyi si harimo yuko izuba rizajya kurasira iburengerazuba aho risanzwe rirengera n'ibindi byinshi wenda uyise umwanya wabyo tuzagenda tubyibukiranyaho ariko iyo nagira ngo ngaragaze nuko kugaruka kwa Yesu mwene Maria hano ku isi icyo bisobanuye ubwo idini w'Islamu imyemerere yayo ifite aho itandukanye n'abandi wenda bafite ukundi babyemera kuko hari abandi bo bavuga yuko Yesu azagaruka ariko azaba agarutse nyuma yo kuzuka nyuma yo gupfa ariko Islamu iyo ivuga ko azaza kuri iyi si atarigeze apfa atarigeze azuka atarigeze n'abambwa ahubwo azaba aje kuzuza ubuzima bwe Imana yamugeneye bwo kuba kuri iyi si Yesu azaza abeho maze arware bisanzwe apfe urupfu rusanzwe maze abantu abazaba ariho abemera Imana bamushyingure bamuherekeze mu cyubahiro maze bamushyingure hanyuma nawe arangize ubugingo n'ubuzima bwaha ku isi nk'uko byanditswe byasohoye ko igihumeka cyose igifite ubugingo cyose kizahura n'urupfu mu buryo busanzwe bwaha ku isi ubwo rero uko niko Isilamu imwemera Yesu mwene Maria rero kugaruka kwe azagaruka atari yapfa aho ari mu buzima bw'icyubahiro ubuzima ariho neza niko tubyemera kandi ubuzima bugaragaza agaciro ke ariko nkuko twavuze kubwo kuva ku isi byagaragaye ubutumwa bwe bwari burangiye ubwo yagombaga kuvuga ubwo Imana yamuhaye niyo mpamvu hakurikiye nyuma y'imyaka hafi 570 abayeho hakurikiye noneho ubutumwa bw'intumwa y'Imana Muhammad Imana imuhe amahoro n'imigisha bivuga ngo niwe bakurikirana hagati yabo bombi nta yindi ntumwa iri hagati yabo ahangaha rero intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yarahanuye iravuga iti sayanzi rufiku ngo Yesu mwene Maria igihe kizagera amanuke umugaragu w'Imana n'intumwa yayo Yesu mwene Maria azamanuka no kuri isi umugaragu w'Imana ngo nabageramo muzamumenye ko ari Yesu mwene Maria aha rero
tuzakomeza mu isomo ryacu ry'ubutaha noneho tugaragaza ngo azamanukira hehe azitwara ate azabana ate n'abantu bazaba ariho ku isi ni ubuhe buzima buzahinduka kubera imigisha ya Yesu azaba azanye muri iyi si mwibuke yuko muri Korani Imana yavuze ngo waja'alani mubarakan aina ma kuntu ngo Imana yangize umunyamugisha aho nzaba ndi hose Yesu rero nagera kuri iyi si ku isi hazaba umugisha hari impinduka zizabaho ku isi haba umugisha haba ubuzima bwiza kubera imigisha Yesu azabazanye kuko Imana yamusezeranyije ko ari umunyamugisha ariko tugira ngo twibutse yuko Yesu amaze kuva ku isi abantu bacitsemo ibice bine amaze kuva ku isi bamwe baravuze bati n'ubundi uri ugiye yari Imana yari yaraje ku isi none ubwo Imana irongeye yigiriye mu ijuru ariko uriya yari Imana n'ubundi yari iturimo icyo ni igice cya mbere n'icyiciro cya mbere abo ngabo bakavuga ati uriya yari Imana yaje hano ku isi none Imana yaraje ikora ibyo ikora irangije irigendera ubwo Imana isubiye iwayo baturiya yari Imana yatuje mahangara abandi baravuga ati ahubwo uyu nguyu ni umwana w'Imana Imana yamushyizeho cyane ko nta se afite none ni Imana yamushyizeho yamubyaye ubwo ni umwana w'Imana none yisubiriye kwa se iki ni igice cya kabiri kindi igice cya gatatu abandi baravuga bati reka da buriya Yesu uriya we na nyina ni Imana ya yindi Imana yindi isanzwe yabaremye buriya bose bari ya batatu bishyira hamwe bakaba Imana batubwo Yesu kwe ni Imana na mama we ni Imana n'Imana bati ibyo ngibyo bitatu nabyo bikora Imana byishyize hamwe hanyuma rero hari n'ikindi cyiciro cya kane ari cyo cyiciro cy'imyemerere y'idini w'Isilamu twemera ko Yesu yari umugaragu w'Imana Yesu yari umuntu nk'abandi Yesu yararyaga Yesu yaranywaga Yesu yarasinziraga Yesu yarananirwaga Yesu yagiraga ubwoba Yesu yarangwaga n'ibintu byose biranga abantu niyo mpamvu muri Korani Imana iravuga iti inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun Imana iravuga iti mu byukuri urugero rwa Yesu imibereho ye ni nk'urugero rwa Adam Imana iravuga ngo khalaqahu min turab Imana yaremye Adam mu gitaka irangije iravuga ngo abeho abaho imushyiramo umwuka imuhuhamo ariyo twakwita roho cyangwa ubugingo wa mwuka w'ubugingo wa mwuka w'ubuzima Imana imuhuhamo roho arangije abaho ubwo rero nanone Imana irongera ikavuga iti mal masih ibn maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul Imana muri Qur'an iravuga iti mu byukuri Yesu mwene Maria nta kindi aricyo ahubwo ni intumwa y'Imana n'umugaragu wayo akaba n'umuhanuzi w'Imana ngo kandi hari n'izindi ntumwa n'abahanuzi babayeho mbere ye Imana iti wa ummuhu siddiqa ngo kandi umubyeyi we Maria ngo mu by'ukuri yari umwemeramana w'umunyakuri yari umwemeramana nyawe ahangaha nanone Korani irashimangira ko abayisilamu tuzi neza Maria tuzi neza ko yari umwemeramana yari intangarugero mu kwibombarika ku Mana no kubaha Imana yari umugore w'intangarugero mu bandi batuye isi Imana iti rero kana yakulani ta'am Imana muri Korani iti ngo abo bombi Maria n'umuhungu we cyangwa umwana we Yesu ngo abo ngabo kana yakulani ta'am ngo barangwaga no kurya bararyaga nagira ngo rero tugiye mu buryo bwo gusesengura tudasomye hejuru kuba Korani yarakoresheje ijambo rivuga ngo bari abantu kuko bararyaga baranywaga ubwo barasonzaga ubwo bara ndetse banakeneraga no kujya mu bwiherero kuko babaga bariye kandi Imana ntabwo irya Imana ntabwo inywa Imana ntabwo isinzira Imana nta nubwo ihunyiza Imana ntinanirwa Imana ntishobora gufatwa n'umunaniro cyangwa guhunyiza cyangwa igitutsi bityo rero kuba Yesu yarasinziraga kuba Yesu yaranywaga kuba Yesu yararyaga kuba nyina yararyaga kuba nyina yarasinziraga kuba yararyamaga kuba yarasonzaga kuba ibyo byose bigaragaza ko bari abantu bafite ubuzima nk'ubw'abantu basanzwe igihari gusa bari abanyacyubahiro nkaba ngira ngo nsoze dusozereze hano tuzakomeza ubutaha uko Yesu azaza aho azamanukira azatungukira
naho intumwa y'Imana yarahatubwiye. Ahangaha rero nahadusozereje, mbifuriza gukomeza kugira ubuzima bwiza, Imana ibarinde kandi bahundagazeho ubuzima bwiza n'ibyiza byaha ku isi kandi n'ibyo ku munsi w'iheruka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.